Ndabasuhuje mwese abakurikiye ijambo ry'Imana muri kano kanya mu kiganiro Saveur Divine, tukaba turi kuganira ku mutwe w'amagambo twise imbaraga z'umusaraba wa Yesu. Uyu munsi mukaba muri kumwe na mwene so RUKUNDO Vincent. Dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cyaho cya 3 turahera ku murongo wa 14 tugeze ku wa 15. Handitse amagambo agira ati: kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Aya magambo dusomye ni amwe mu yavuzwe na Yesu Kristo mu kiganiro yagiranye n'uwitwa Nikodemo. Usomye ugahera ku murongo waho wa mbere w'iki gice cya 3 cya Yohana, urushaho kumva neza uko ikiganiro bagiranye cyari giteye. Nkaba ngira ngo nongere nanone wowe uteze amatwi nkwibutse ko turimo kuganira ku mutwe w'amagambo twise imbaraga z'umusaraba wa Yesu. Yesu Kristo rero ati nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Mbese Mose yamanitse inzoka mu butayu byagenze gute? Mbese umwana w'umuntu wagombaga kumanikwa Yesu yavugaga ninde? Yagombaga kumanikwa he ngo abamwizera bazabashe guhabwa ubugingo buhoraho? Ibyo ni ibibazo numva twakwibaza muri kino kiganiro turimo. Iyo usomye mu isezerano rya kera mu gitabo cyo kubara igice cyaho cya 21 ugahera ku murongo wa 8 kugera ku wa 9, hari amagambo agira ati: Uwiteka abwira Mose ati, cura inzoka isa n'izo uyimanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira. Mose acura inzoka mu miringa, ayimanika ku giti cy'ibendera, uw'inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Imana ishimwe cyane. Iyo usomye muri iki gice cya 21 muri iki gitabo cyo kubara ugahera ku murongo waho wa mbere, ubona uburyo Abisirayeli batewe n'Abanyakanani ngo ndetse bamererwa nabi, bamwe bafatwa mpiri. Byabateye rero kwinginga Imana, banahigira Uwiteka umuhigo bati, nutugabiza iri shyanga tuzasenya rwose imidugudu yabo tuyirimbure. Ngo nuko Uwiteka yumvira Abisirayeli rwose, abagabiza Abanyakanani barabarimbura. Ngo noneho bari mu rugendo baca mu nzira ijya ku nyanja itukura, ngo imitima yabo icogozwa cyane n'urugendo. Abantu bavuga Imana na Mose nabi bati, mwadukuriye iki muri Egiputa mukatuzana gupfira muri ubu butayu? Uko kwitotomba kwabo rero kwaje gutuma Uwiteka bateza inzoka ngo zifite ubumara bukaze, zirabarya abantu benshi bo mu Bisirayeli, ngo bamwe baranapfuye. Niko gusanga Mose rero, abantu baramubwira ngo twakoze icyaha gikomeye kuko twavuze Uwiteka nawe nabi. Wowe n'Uwiteka twabavuze nabi. None turakwinginze Mose, saba Uwiteka adukuremo izi nzoka. Ngo nuko Mose arabasabira yinginga Imana. Aho rero Mose amaze kubasabira, niho Imana yamubwiraga ya magambo twasomye ku murongo wa 8. Iramubwira ngo cura inzoka isa n'izo uyimanike ku giti cy'ibendera, maze uwariwe n'inzoka wese nayireba arakira. Imana ishimwe cyane. Ngo nuko uwariwe n'inzoka wese yareba iyo nzoka y'umuringa imanitse ku giti agahita akira. Imana ihabwa icyubahiro.
twasomye dutangira muri Yohana igice cyaho cya 3 ku murongo wa 14 kugera ku wa 15. ni amagambo yavuzwe na Yesu ubwe. Aravuga ngo nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, ni nako umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Nk'uko abarebaga iriya nzoka y'umuringa yari imanitse ku giti bakiraga ubumara bw'inzoka, ni nako umuntu wese wubura amaso akareba Yesu mu buryo bw'umwuka, uburyo yari amanitse ku musaraba, akizera ko yamanitswe ku musaraba ku bw'ibyaha by'abari mu isi, uwo muntu wese ababarirwa ibyaha bye kandi bizanamuhesha ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Mu musaraba wa Yesu, haleluya, harimo imbaraga zikiza urupfu rw'iteka ryose zigatanga ubugingo buhoraho. Imana nishimwe. Mwibuke ko kandi n'igihe Yesu yari ari ku musaraba, hari abagome babiri bari babambanywe nawe, ngo umwe yari iburyo undi ari ibumoso. Harimo umwe wahindukiriye Yesu aramubwira, ayo magambo tuyabona muri Luka igice cyaho cya 23 ku murongo wa 42 kugera ku murongo wa 43. Aramubwira ngo mwami uzanyibuke ubwo uzazira mu bwami bwawe. Yesu yamusubije ngo iki? Yaramubwiye ngo ndakubwira ukuri yuko uyu munsi turi bubane muri paradizo. Imana ishimwe cyane. Uyu yizeye Yesu amurebye amanitse ku musaraba, ahita hahererwa ubugingo buhoraho. Icyubahiro ni icy'Uwiteka. Nawe rero unyumva muri kano kanya, ukaba utari wakira umwami Yesu mu bugingo bwawe, nagira ngo nkumenyeshe ko Yesu Kristo yemeye kumanikwa ku musaraba kubw'ibyaha byacu. Izere, umurebe mu buryo bw'umwuka amanitswe ku musaraba, umubwire nawe aho uruti mwami mbabarira ibicumuro byanjye. Arakubabarira, agushyire mu bana b'Imana kandi aguha ubugingo buhoraho. Imana iduhane umugisha. Amen. Nk'uko rero Mose, Imana ishimwe cyane, ngo yamanitse inzoka y'umuringa, uyirebye wese imanitse ku giti akajya akira ubumara bw'inzoka n'ubukana bw'ubwo bumara, ni nako umuntu wese witegereje Kristo Yesu akareba uburyo yabambwe ku musaraba, akareba uburyo yababajwe kugira ngo tuzakire, iyo amurebye mu buryo bw'umwuka akamwizera, akavuga ngo mwami mbabarira, amukiza ubukana bw'urupfu, urupfu rutari uru rusanzwe tubona hano mu isi, ahubwo urupfu rw'iteka ryose. Imana ihabwa icyubahiro. Akamuguranira, ahubwo akamuha ubugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane. Mbifurije gukomeza guhanga amaso ku musaraba wa Yesu Kristo, kuko hariyo ubugingo, hariyo imbaraga zikiza, hariyo imbaraga zibabarira ibyaha, kandi hariyo n'imbaraga zizatwinjiza mu bugingo buhoraho. Imana ishimwe cyane.